Rwose man, inzara iratwishe. Turi gukorana n'amafaranga tukabura n'icyo twagaha, tugakenya tugakubita n'umushumi mu nda gukabura aho gwafata hejuru y'inzara. Rwose iratwishe. Mwebwe, twebwe Abanyarwanda, twitegure gufunga mukanda. Ni nko kwitegura inzara kugira ngo ipataro wambaye itagwa hasi kubera ko washonje, urafunga mukanda, urabyumva? Murashonje cyane? Cyane, ni uko turi kuryama bugaca. Uwo mpagutamira ejo bundi, ni ukuri. Umaze iminsi ingahe? Iminsi nagotemera tuzi nkajya mu buriri, ni ukuri ko kandi ni ukuri mo kugira ngo ni ibicogo. None nsigaye ngaho ko bicufaza kandi nta n'udufaranga kandi sishoboye no kuyakorera, ni ngo si ukuryama koko. Turi gusaba kugira ngo mudukore ubuvugizi aho bishoboka n'aho bidashoboka, mudufashe aho abantu, kuko rwose byatuyobeye. Ibyo avuga ni ukuri, inzara iravuza ubuhuha pe, kandi abasangiye ubusa bitana ibisambo. Mu by'ukuri, nubwo mwumva abaturage dutaka, n'abayobozi bacu baratatse pe. Gitifu yaje ahangaha, twaranditse impapuro, aragenda arazijyana agira ngo arebe ko natwe hari icyo yatumarira, ariko na gitifu nawe nta bushobozi yagira wenyine, keretse leta idufashije bakaturwanaho. Iki mubona si urubuto, yewe nta n'irindi zina gifite uretse kuba abaturage bacyita umutanga. Bavuga ko ngo kera kirandaranda, ariko kuri ubu abaturage ngo ntibari gutinya kugiteka. Ubusanzwe bavuga ko cyica, nta muturage uba wemerewe kugiteka, ariko kuri ubu ngo bari kugiteka bitewe n'uko bari kubura amerekezo n'andi mahitamo. Iki kintu muri kugiteka? Rwose umudamu yagisoromye agiye kugitekera abana, abonye ko kitaribwa ajya kwiyahura. Yagiye kugitekera abana, ashyira mu nkono, ashyira ku ziko, abonye ko kitaribwa aravuga ati: "Kanjye kwiyahura abana banjye badapfa mbareba." Ahita agenda nyine, nuko byagenze. Iki kirica ubusanzwe? Kiri. Ubu tuvuga ngo rurinde abaturage, murashonje? Turashonje. Inyama nazo ziri hejuru, zajya zirya abantu basanzwe bafite amafaranga. Byarahenze, ahubwo n'abajuru baratuzengereje. N'udufite abajura baradutwara kubera inzara. Ikintu kiriho ubu ngubu ni uturayi, natwo ni igihe gitoya, kimwe n'ibigori nabyo ahantu babihinze mu gishanga, ubwo nabyo ni igihe gito. Ubwo rero ugasanga iyo tugeze ku isoko ubwo aba ari inzara, kuko n'ubundi niba twateganyaga umusaruro uhagije ntituwubone.